Igitabo cy'Imigani, ibice 31, kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa gatanu. Amagambo y'umwami Lemuweli n'ubuhanuzi nyina yamwigishije. Mwana wanjye, ndakubwira iki? Ese nkubwire iki, mwana wanjye nibyariye, ko ari wowe nahigiye? Ntugahe abagore intege zawe n'ubugingo bwawe, kuko ari cyo kigusha abami. Ntibikwiriye abami, Lemuweli we, abami ntibakwiriye kunywa vino, cyangwa ibikomangoma kubaririza ibisindisha aho biri. Be kunywa bakibagirwa ibyategetswe, bakagoreka imanza z'abarengana. Aya ni amagambo nyina wa Lemuweli yamubwiye amuhugura, kandi aya magambo natwe yatubera impuguro muri ibi bihe bya none. Ikigaragaramo ni uko izi mpuguro zihabwa cyane cyane igitsina gabo. Aha mama wa Lemuweli yaramubwiye ati wirinde, ntugahe abagore intege zawe, kugira ngo batagusha ubugingo bwawe, bakagusha n'umubiri wawe mu bidakwiriye. Ntugahe umwanya abagore, ujye ukomeza kwitwararika, witware nk'umugabo ufite icyerekezo kandi wiyubaha. Aha yaramubwiraga cyane cyane ngo yirinde ubusambanyi, kugira ngo abashe kubaho ubuzima burimo umurongo mwiza. Hano ku murongo wa kane ngo ntibikwiriye abami, ngo ntibikwiriye kubanywa vino cyangwa ibikomangoma kubaririza ibisindisha aho biri. Ntabwo bikwiriye ko umuntu ufite inshingano zikomeye anywa inzoga, kuko yagera aho ngaho akica umurimo we, agatangira kuvuga amabanga y'akazi bitari ngombwa, agatangira kugambana bitari ngombwa kubera ko ibisindisha byafashe ubwenge bwe. Rero ntibikwiriye umuntu ufite inshingano zikomeye ko afata ibisindisha. Iyi ni impuguro nyina wa Lemuweli yamuhaye. Icya mbere yamubwiye ku bami, aha turavuga n'abayobozi muri rusange, birinde abagore, be kuba mu busambanyi n'ubuhehesi n'izindi ngeso zose mbi zijyanye n'ubusambanyi, kugira ngo bakore umurimo wabo neza. Mwibuka ko Samusoni nta wundi wamugushije ari Delila. Mwibuke ko Ahabu nawe yari afite umujyanama mubi witwa Yezebeli, ari we mugore we. Rero birakwiye ko abafite inshingano zibasaba ubwitonzi, ubwitange no gushishoza, bakurikiza izi nama za nyina wa Lemuweli. Kandi noneho arongera aravuga ati iyo bamaze kubinywa bagoreka imanza bakanibagirwa. Umusinzi aribagirwa agakora ibyo atagombaga gukora, nawe ntanabyibuke ko yanabikoze. Niba ari umunyamabanga akatangira kumena amabanga, ejo ugasanga yoretse igihugu cyangwa yoretse abantu benshi. Rero reka yemwe bayobozi namwe abafite inshingano, mwirinde ibisindisha, mukurikize izi nama za nyina wa Lemuweli. Turabashimye, naho ubutaha.